Sema nkawe kuzirukanka muri ruhuruzi ujya. Ngeje kwa kazi hano kwa boss. Aha nta kazi gahari. Ndabizi ko gahari kwa boss. Ariko uyu abantu mwarasaze. Ngeje kwa kazi hano kwa boss. Ndebe ko akazi gahari. Nkurira umuti ndeko bakama. Kuko ko nari ndo banyirukanye. Akazi k'iki? Akazi k'iki si ubu. Nko muki? Nko mu rugo boss. Nko mu rugo he? Bomboko. Hano kwa boss. Uyu ni wowe umuhamagaye. Boss. Ariko wowe wakuze hano buri munsi uzana oya wamubaza oya ninjye uguhamagaye ngenje kwa ninjye uguhamagaye cyangwa uguhamagaye uretse kwa boss uretse mubaze ushaka akazi k'iki ko mu rugo ninde wakubwiye yuko se bakeneye umukozi ahantu nkaha mubona nkaho bakeneye umukozi Njye ndimo kugenda uri kujyayo buriya boss buriya genda urebe natwe nta muntu umusingira amahanga ubundi kumukoma kure kusigaye ngana yewe sigaye narabyinje kwa kundi kwa boss njye nakubwiye ikibuso kigabo nticyoga cyasa jya ubinkosorera jya ubinkosorera yewe nta muntu uzaba ariko uru rugo ni urwo kuvogerwa yebega ukwezi kumwe nta n'imbezo nyakugiramo hano ibintu byo gutwara amagare umpa igihe mbyigeho ko rwose buriya hariya hantu nkoreye umuti baza gusuzugura baturuka ku irembo baza bagira gute ariko ubu hano ni mu kavuyo njyewe nabwo njyewe nize mayigeri nta muzingira hano barakagwana imbagara gusa. Mpagaze mu mutwe bazana kubarangira bane gusinzira cyane radiyo yanjye yabaye. Salamu bro. Salamu. Turaziranye. Salama. Salama. Eje. Salama. Makuru se. Meze neza wazinywereye no mu nda. N'agacupa nari ndi kunywa dore kagiye gushiramo kabaye n'amazi nari nagasinziranye. Meze bite se? Fresh. Akomeye. Akomeye. Nanjye banyita verevere la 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 la. Ugeze ngo iki? Verevere la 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 wowe witwa. Yewe. Wowe ngo bakwita ngo la la la. La la la. None se nk'ubu nitwa abanyita pite n'aho bose baranzi niba utazi ubwo ntabwo uri uwina wowe uri uwowe wakiyoboye njyewe wowe nyina hari undi uretse njyewe ni ahantu bita muri Ngobyori urahazi muri Ngobyori aho ni ahantu bita muri Ngobyori ariko aha karitsiye ndagenda ndi umuverevere wo muri karitsiye. None rero umva Peter njye nagukunze uranywe icyo ushaka nta kibazo ariko ndagira tuganire gakeya tuganire kandi nakwemeye uranywa amafaranga ndayafite pe ariko nanjye baraguha rwose nta kibazo ariko nanjye Peter nzamuraremo noneho seriveri kandi ubundi tuganire nta kibazo rwose ariko mbere y'uko bakazana Peter banza unyemere nanjye ikintu ngiye kugusaba. Ariko boss mbwiza ukuri nkabona nk'ibikundeye ukunda agasore ka bogari ndakeye kumubone kuri pressure mba ndiho buriya undemeye n'ubundi ko nemera ku mwana namukunze umukobwa ndamukunda kandi ugize ngewe nyine ngiye umva rero reka nkubwire ko mbukombe nese ko mvugishije kuri boss nawe sinzi kubeshya udatuma ibyiza wari umaze gukora bihinduka ubusa ku mwana wanjye ndakwisabye ejo uzatangira no kumbaza ku mugore wanjye. Nkuko imbwa itajya ikaragira ku biro bya perezida, icyo sinagikora. None ko kugikoze hari umwana wanjye n'umugore wanjye batandukanye. Buriya umugore icyo bita guhuza amaraso, umwana amaraso yawe, ariko nyine buriya njye kuko umuntu wandenze umwana ni mwiza. Rero reka twumvikane, ibikorwa bibe byinshi, amagambo make. Bose buriya ndako ndi hano gutya tsuki my girl mawash, umuntu wese ndakubita nk'ugiye wa sefu bose wanjye ndagukunda byatarabizi. Byose muri iyi minsi baza ubundi cyane cyose ubundi ntabwo gutiti cyane cyane nzakibetana dari nyingi nyikubitire nyikubite uzajya kubiye kunakoza akazi kera. Aho ubaza ibyo washaka kubaza, umpamagara seriveri nzanira akantu bayizana. Ariko Peter, nta makuru nshaka umbwire. Makuru se wa mugabo? Urumva njye nimba ntuye muri Ngobyoro nawe ukaba utuye hano, nta makuru ibyo byose umuntu ushaka kubaza aha hose arahagenda uramuzi neza. Nta wowe za makuru ushaka do ndayaguha. Ntabwo nkubaza, ndakugurira ntugire ikibazo, ariko ndakubaza umuntu umwe kandi uramuzi. Mbaza nyine wineza. Umuntu umugabo bita Mayira uramuzi? Mayira. Mayira ukunda. Uri kuvuga abagabo bambaye miliyoni. Abagabo ni imfura. Hari amakuru nshaka rero umbwire. Hari amakuru nshaka umbwire ya Mayira. Ari Mayira neza nazi mwese. Uramuzi neza. Mayira ndamuzi. Miliyoni igendera cyane. Ni ukuvuga rero Mayira aneretera umugore, atereta n'abagore b'abandi. Urumva? Ariko ikintu ushaka kukubaza, gerageza umbwire mu magambo make uko Mayira umuzi. Erega ubwo ndumva duje ikibazo, nanjye hanereteye umugore ndanamufata. Mufatira mu nzu wanjye. Byo. Aha. Mayira. Ngaho nyereka neza ukuntu Mayira ameze, ko ndamushaka amakuru kandi uzi ko birambabaje. Se Mayira nyine mbwira mu magambo make ndashaka. Bagenda bamuvuga ariko njye sindamwumva neza, sindamufata neza ngo mwumve. Ubundi urumva Mayira amukira hano muri quartier nta muntu utamuzi. Urumva? Umugore we akunda no kuvuga ngo iyo abonye umugore avuga agira gutya ngo naza arebe ngo ibyo yambaye, ngo arashaka ibyo yambariyeho. Ibyo yambaye no ibirebire biba bimubwiye iki? Ariko Mayira urumva, reka nkubwize ukuri, Mayira nta abagore bose bina hano bose rwose utaziranye na Mayira baba bazamenyana. Nimba uyu munsi bataziranye, ejo baba baraye bazamenyana. Ejo wabonye? Ejo mu ma saa 9 yansize hano n'ubundi yansize hano kuko njyewe ngiye kumara nk'iminsi 3 hano. 3 mu ndasa. Wowe ni habe n'akantu ka urugo rwarananiye. Ujye ugerageza ushyiremo akantu ntunywe mu ndasa. Nasanze hano ihene zarashize. Ihene zarashize? Ihene zarashize. Rwose ihene zishize yawe na ubunyobwa bwo narabugiye nariye n'utubiswi tubiri narariye n'ukuri. Aha turangize tuvuge ku by'uwo mugabo Mayira. Ejo saa 9 mu ma saa 9 ejo baramubonye, barankubise banciyeho n'imyenda. Ndakubaza ibya Mayira, imyenda yo ntabwo nshaka kubyumva, ariko Mayira ejo saa 9 baramubonye. Bankubitiye ariko baramubonye saa 9. Bankubitiye nk'ayo masaha nawe yarahari nyine ejo saa 9. Kuko hari amakuru ndi mufite saa 8:45 ni saa 9. Mayira n'ubundi bikambwira rararara. Mayira batembera muri ino karitsiye nka virusi, dore igenda imunga abantu n'ubu babona ageze hano, dore ko hano hatajya hatandukana n'abaseriveri ba hano dore. Kugira ngo batanyumva abaseriveri bawe. Mayiro. Ku bwenge n'ibanga la la la. Ni bibi cyane. Ubu rero amakuru nashakaga ubwo ndayabonye. Niba ejo saa 9 yaranyuze aha. Yavuye aha ngaha. Yavuye aha ngaha. Mbese ndataha maze iminsi 3. Ibyabaye ejo ndabyumva. Kuko amakuru yose ndayamenya. Nimba yaravuye hano saa 9. Ibyo yakoze yabikoze mu minota 30 avuye aho. Ngo amakuru ngwaye rero. Ntabwo ngurira inzoga gusa. Oya amafaranga ndayafite. Ndisha ariko ndisha ntabwo ndaheze 2. Mitsingi 2. Naheze uko mitsingi 2 utuntu tubiri ko. Uretse nkubwira. Nta n'ukuntu wancishije inyota kwanza nabyo nahere. Oya ngiye gushaka amayira. Mayira nimubona. Uwo amakuru wampaye arahagije. Njye nanagufasha kumushaka nanakurangira aherereye none amakuru. Ngiye mbwira abagore 3 Mayira akunda kujya akunda. Nk'amakubwire tutiriwe tunajya kure. Uwa mbere bare utaza kunjijisha. Uwa mbere gusa ni umugore wanjye uryoshye kubarusha ikibasumba cyanjye. Uwa kabiri ni uwawe. Uwawe urumva? Noneho uwa gatatu urumva ya macupa abiri ubwo ndakubwira uwa gatatu. Izi ni zimanure urumva? Ngiye kumushaka. Mushake. Aka gatatu ndakagura uko mufashe. Nimufata. Uri kunyiba wanda. Oya we nabo macupa abiri ngiye kuyishyura. Urumva? Ngiye kuyishyura. Oya seriveri ndayana seriveri aziguye. Oya yazana nyishyura. Mwishyura kuri mobile money ngira ngo. Hano ufite code nishyura telefone yanjye nawe rwate. Umva Peter, ngewe ngiye kuzishyura izo nzoga 2. Iyindi ya gatatu ndayishyura uko mbonye Mayira. Ariko ngiye kuyishyura. Nta kibazo. Ngiye kwishyura inzoga 2 urazinywa ariko akira urakoze. Urakoze ngiye kuzishyura seriveri zizane. Izo bagiye kukwishyura. Ahenze ngo ninjye wagowe gusa ninjye wagowe kumbe n'uriya mugabo asuka ko Mayira ubundi abagore b'abandi umugore bacu ariko Mayira ubundi nanjye mufashe Mayira nimufata nanjye ibintu ngiye kubihagurukira pe nta kuntu Mayira yaguma tuzonga abagabo bose bo muri ino karitsiye ngiye gushaka abagabo bose yahemukiye Mayira tumushaka seriveri. Nari ndambiwe pe. Sheri. Karabaye. Umva icara vuba. Mbwira ikintu mama se uje urihuta cyane se. Yego. Cyangwa ndagiye mu mujyi. Aho bicara icara guke. Ese ni ibiki byaguteye? Basi ni ibiki byaguteye? Ese icara mbwira. Nyine ndicara ariko mbwira ni iki kintu kiri kwihutisha? Cyane se ko mamagaye ngo kwita basi. Uzi ko tunakumburanye. Umva. Mayira ndagusabye. Reka noneho ubwo ni wowe wamamagaye reka nicara umbwire icyo umbwira kuko jyewe ntushaka ko nkubwira icyo naguhamagaye. Ye narinze ko wari unatumye nanawe. Mbwira nyine icyo umpamagariye. Ese ko ndeho ndakariye ninde wanteranyije nawe? Ase kwifata uguhamagara umuntu izi iki gitondo uzi ko mfite umugabo bumva ntabwo ufite. Usibye ko nanjye gahunda zose twagiye dukorana ntabwo wari ufite umugabo. Nanjye mise mwitano ko hari ikindi cyari kinzanye ahubwo banza umbwire. Nibe ntabwo uzi igihe duherukanira nyine wowe. None iki? Mayira mbabarira mbwira ikintu umpamagariye muzi ko umutumye. Mayira mbabarira mbwira icyo umpamagariye ndeka. Amaye. Ese ntabwo ibyo ari byo umpamagariye mbwira. Okay. Rero ibi numvaga duherukana kera. Kuguhamagara telefone ntuyifata, kukwandikira ntegereza kunsubiza wapi? None se ni ikihe kibazo twapfuye iki se basi? Ikibazo ni ikihe? Ibyo nibyo ashaka kumbaza se ubwo? Rega iyo maze igihe ntakuvugisha mba numva mpangayitse. Kandi urabizi wese ntuzi ko dufitanye amasezerano. Rega dufitanye igihango tuziranye kuri byinshi. Ngo umbwire ngo wampamagariye iki n'iki. Ese ubwo ibyo nakubwiye byo nta gaciro? Ibyo nta gaciro bigifite. Reka nkubwize ukuri rero. None se nta n'akantu ufata se? Ntabwo mfata kwiga. Ariko se ni iki? Basi mbwira byagenze. Nta kintu mfata ndi kwihuta. Nyine erura umbwire. Umva nkubwire rero Mayira. Ahubwo nushaka na telefone yawe uyifate, umva? Urebemo nimero zanjye zisiba. Turi kumvikana. Gute se kandi nakugise? Njye ntabwo nkiri wa mugore umeze kuki usharajara mu bagabo. Ntabwo bikiri bya bindi byibagirwa. None se hari abagabo bibaye byiza nimero yanjye wayisiba. Kumamagara uyu munsi ndaryamye urahamagaye ngize nurahamagaye ubu nibwo bwa nyuma nje guhura nawe ngo nguhe gasupa. Nimero yanjye ndagusabye. Ko nari ntarakubona warakaye. None se niko ibyo ndikubwira se ibintu nakubwiye ngomba kugukemurira. Ese kuri kuvuga ibijyanye ntabyo nkeneye. Kuri kuvuga ngo ibintu ntabwo biruta ntukijarajara mu bagabo. Umva nkeneye kubaka n'umugabo wanjye ibindi ibyo byawe ntabwo bindi. None se gumana mu byawe nje ntabwo nkeneye. Umva reka nkubwire rwose buriya kandi wa mudamu uzicuza. Ubwo ni umugabo mwiza mfite amafaranga uzi ibyo nendaga kugukorera byose uri muri kura amata mu kanwa. Umva Mayira, uri kunyumva neza? Niba nzicuza ibyo ntabwo bikureba. Uri kunyumva? Ntabwo nzaza kugutakira mu rugo rwawe. Ngomba ujye umenya ibyo nanjye nzajya menya ibyanjye. Ariko ikindi nanjye nakubwiye, niba uzi ubwenge fata telefone yawe usibemo nimero zanjye unyibagirwe. Uri kunyumva neza? Njye ntabwo ariko umva reka turarangije eje n'ibyo. Kandi ibyo uvuga ngo nzicuza ntabwo nzaza kugutakira. Ninza kugutakira uzanyamagarira. Amarozi wariye n'amezi atera. Hey beautiful girl. Nakuvugishaho agasegonda kamwe please. Babita abandi? Banyita Akanyana. Oh, Akanyana. Thank you. Akariza Karambo, Akanyambo. Oh, wow. Thank you. Oh, umbwira kano. Yego. Wampunze by the way. Thank you. Ariko nawe uri na mwiza. Nawe urabizi. Oh, unaseka neza mwana we. Thank you. Oh, mfite amahirwe menshi uyu munsi. So, kubera ukabona umukobwa mwiza nkawe wambaye neza useka neza. Witwa n'izina ryiza. Okay. Ah, ngusaba akantu. Yego. Aho kana twicara udusegonda tubiri cyangwa dutatu gutyo nkakubwira akantu. Sabe gatoya hari umuntu yantegereje hariya. Nshaka kuvugana nawe. Oya, sorry, ndakwinginze. Nzaza kuvugana nyuma. Kambanze njya kureba umuntu hariya, then turavugana. Ko nta muntu umakanira. Ushaka kuba uwa mbere. Oya, reka ngende turavugana. Hari ikibazo? Ngwino twicarane twaye icyumba. Sorry, basi. Aya makuru ntabwo nayahomba. Iki nibyo wigira rwose ndagutsindira.